Yesu we, uyu ni umuvumo waturutse kwa Baritoromayo. Radiyo, radiyo imereho hari abantu benshi batsinze amaradiyo yabaye ibibazo. Wa maso abantu batumva za museke weya yanjye yabonye nyashi nzabigenza utera jyewe yawe. Bimeze bite se? Ubuntu bwawe. Amakuru meza. Akomeye, ariko nyine Ndabyutse. Mutuza radiyo. Radiyo zirahari. Yego. Ngiye kunyara Radiyo, urumva ushaka radiyo? Ndashaka radiyo pe. Hanze, nsanga izuba riracyari kwaka. Iyi radiyo iravuga kabisa, boss wanjye. Iyi radiyo rero uramenye ni veni. Veni. Ni veni. Si. Nkakurebera ko ari na nzima. Iyi ndebere ko ari nzima, veni nayo. Naho ni ukuzamura anteni hano, ugahita izamura veni. Dore kwaka. Pastor, but this is what you want to use your life. Urumva nta bindi, hari gushyiramo flash ubundi ugahita ivuga nyine. Dore. Ese ngaho se ucuranga rero? Dore rero, dore hano ubu ngubu ntacyo nshyiramo akaririmbo numva nshaka. Ese nuko Imwe ndirimbo ya Diamond bita Honey. Iyi ndirimbo siko byabuze ari ubunyunyu. Dore rero kuyifunga radiyo. Seven Comedy. Veni.